umugore we utwite yagiye kwa muganga, muganga amaze kumusuzuma aramubwira ati uzagaruka ejo wiyogoshe kuko bigaragara ko ushobora kubyara. Kubera ko atashoboraga kwiyogosha kubera inda, yabwiye umugabo ati mfashe unyogoshe. Umugabo ati izana urwembe. Nyamugore araruzana. Umugabo n'umujinya mwinshi ageze mu yashabwira umugore ati byengege mbona uko mpogoshe. Umugore ati ese urumva nabishobora? Umugabo ati iyo niyogosha ubwanwa, menge ku munwa, wowe umva nahabona nte?